ikaze bagenzi ku ijambo murindi uyu munsi uri kumwe nanjye Live Wayiza ariko kandi kunganje umuganza ntukatangwe niba utarakora subscribe yikore kugira ukurikirane ikiganiro igihe ni bagenzi mbere y'igihe si igihe ariko nanone nyuma y'igihe si igihe iki gihe urimo igihe uhagazeho kuri uwo munota icyo gihe cyawe buri kintu hano ku isi kigira igihe cyacyo kikagira umwanya wacyo burya imbaraga za muntu ntacyo zahindura burya umuntu uyu nguyu uva amaraso uyu muntu inyama n'amaraso bagenzi nakagutesha umutwe wagutera ubwoba kuko buriya bagenzi buri wese igihe kiba kimuzunguza ukwe buriya nubona isi yanze ibihe byakubanye umwijima iyi duniya yabaye iduniya uzibuka umenya yuko hano ku isi hari ibintu bitajya bitana bagenzi iyo wavutse kiba gisigaye ni ugupfa hari igihe cyo gutera urugemwe ariko kandi hakabaho n'igihe cyo kururandura hari igihe cyo kwica ariko kandi hakaba n'igihe cyo gukiza hari igihe cyo gusenya ariko nanone bagenzi hakaza n'igihe cyo kubaka hari igihe cyo kurira hakaba n'igihe cyo guseka hari igihe cyo kuganya ariko kandi hakaba n'igihe cyo kubyina hari igihe cyo gutera amabuye n'igihe cyo kuyatora hari igihe cyo guhobera hakaba n'igihe cyo kwirinda guhobera bagenzi hakaba igihe cyo gushakisha hamwe n'igihe cyo gutakaza hari igihe cyo kubika n'igihe cyo kujugunya hari igihe cyo guceceka hakaba n'igihe cyo kuvuga hari igihe cy'intambara hakaba n'igihe cy'amahoro bagenzi hari igihe cyo gukunda n'igihe cyo kwanga iteka iyo imvura iguye ikiba gisigaye ni uguhita iyo izuba rirashe ikiba gisigaye ni ukurenga iteka bagenzi utakaje ikintu urababara amarira n'agahinda bikuzura umutima ariko bagenzi ku rundi ruhande uwagitoraguye aba yishimye ibyishimo bimwuzuye umutima ashimira Imana bagenzi abyinira ku rukoma ikiruta ibindi byose bagenzi inzira ya muntu ni uruziga iyo wavutse ukaza ku isi kiba gisigaye ni ukuyivaho ukajya mu nda y'isi ikakumira burundu bagenzi iyo wabonye akazi kiba gisigaye ni ukukavaho ukagatakaza bakurwanya uzabareke bakurwanya umuhenerezo wowe uzabareke wibereho nk'uko Imana ibishaka ariko bagenzi ikiruta ibindi byose aho gutinya uwica umubiri ntuzatinya uwica roho n'ubugingo.